hino ndashima imana yaturinze muri iki cyumweru ariko mbere na mbere mbere yo kugira icyo mvuga uyu munsi ndagira ngo mbanze suhuza abantu bose bankurikiranye ndetse nabibwire amazina yanjye banyita niyo nagira Lukasi ndi umushumba w'itorero Eglise Vivante Mondiale nongeye gushima Imana nanone ku bw'aka kanya keza akanya kadasanzwe akanya Imana yaduhaye Imana yaturemeye uyu munsi kugira ngo twongere tuwishimiremo ndetse twongere tuyihimbaze. Tumaze iminsi turi mu bihe bidasanzwe, abantu hirya no hino, haba hano mu Rwanda ndetse no ku isi hose bari mu mago batagira ahandi hantu bajya kubera ikibazo cy'indwara yadutse muri iki gihe yitwa Corona. Ndashimira Imana rero yaturinze ikaba yarabanye natwe muri iki cyumweru cyose. Uyu munsi ngiye kuganira namwe ku ijambo ry'Imana, ijambo ryiza, ijambo ritwibutsa amasezerano. Ngiye kuvuga ku kintu cyitwa isezerano ry'Imana n'abantu. Turi buze gusoma muri Bibiliya ahagiye havuga amasezerano atandukanye Imana yagiye isezeranya abantu. Muri Habakuki igice cya kabiri umurongo wa gatatu haravuga ngo ikaba ariho duhera isezerano ry'Imana naho ryatinda ntabwo rizahera. Abantu benshi bakunze gucika intege bafite amasezerano, bigatuma amasezerano bafite adasohora cyangwa atinda gusohora. Imana ishobora kugusezeranya ibyigusezeranije byose kuko yabivuze, ni ngombwa bisohore. Niyo cyo Habakuki yashaka gusobanura, aravuga ngo isezerano ry'Imana naho ryatinda ntabwo rizahera. Igice cya kabiri umurongo wa gatatu Habakuki. Nanone turareba mu itangiriro igice cya cumi na kabiri duhereye ku murongo wa mbere niho tugiye gusoma. Ndagira ngo uri nkurikirana tugendane neza. Aravuga ngo Uwiteka ategeka Aburahamu ati va mu gihugu cyanyu usige umuryango wanyu n'inzu ya so ujye mu gihugu nzakwereka, nzaguhindura ubwoko bukomeye, nzaguha umugisha, nzogeza izina ryawe uzaba umugisha, kandi uzakwifuriza umugisha nzamuha umugisha, kandi uzakumuvuma nzamuvuma, kandi muri wowe nimwe imiryango yose yo mu isi izahererwa umugisha. Aburahamu aragenda nk'uko Uwiteka yamutegetse, Ruti ajyana nawe. Ubwo yavaga i Harani Aburahamu yari amaze imyaka 75 avutse. Yesu ashimwe. Itorero ry'Imana, iki gihe ni igihe Aburahamu Imana yamuhamagaraga ava mu gihugu cy'iwabo, ava mu muryango w'iwabo,
ava mu nzu ya se niko Imana yamuhabwiye. Iyo ni condition Imana yamuhaye imuhamagara, ariko imusezeranya ikizamukorera. Cyambere yamusezeranije, yamubwiye ngo izamuha umugisha. Ni isezerano rya mbere n'umugisha. Rya kabiri, azahinduka ubwoko bukomeye, izogeza izina rye ndetse azaba umugisha. N'umwifuriza umugisha azahabwa umugisha, uzamuvuma aza Imana nayo izamuvuma. Imiryango yose yo mu isi izahererwa umugisha muri Abrahamu. Ni ibintu bitangaje cyane. Hari igihe Imana igusezeranya umugisha, hariho n'igihe wa mugisha usohorera. Ese Imana ivuganye ibi ngibi na Abrahamu, byahise bisohora? Byatwaye igihe kirekire kugira ngo bisohore. Kuba ufite isezerano ntabwo bisobanuye yuko ntibisobanuye yuko muri ako kanya iryo sezerano ufitanye n'Imana rigomba gusohora. Hari igihe risohora vuba, hari igihe ritinda, ariko wowe wahawe isezerano ugomba kwihangana kugeza aho isezerano risohoreye. Niyo mpamvu hari Habakuki yavuze ngo isezerano naho ryatinda ntabwo rizahera. Imana iri inyuma y'icyo yavuze. Imana iri inyuma y'ijambo ryayo kugira ngo uyisohoze. Ariko ntabwo dufose Imana. Birashoboka kuba hari amasezerano ufite. Abrahamu igihe Imana yamusezeranije ntabwo ariho ari cyo gihe isezerano ryasohoreye. Ntabwo ryasohoye ako kanya. Yagize urugendo rurerure kugira ngo agere ku byo Imana yamusezeranije. Icya mbere, Bibiliya irerekana yuko hano ku murongo wa kane ndetse n'uwa gatanu haravuga ngo Abrahamu aragenda nk'uko Uwiteka yamutegetse. Ikintu cya ngombwa Abrahamu yagombaga gukora ni ukumvira. Agenda nk'uko Uwiteka yamutegetse. Isashimwe cyane. Ikindi cya kabiri, Bibiliya avuga ngo Ruti ajyana nawe. Ubwo yavaga i Harani, Abrahamu yari amaze imyaka 75 avutse. Aba Abrahamu ajyana na Sara umugore we na Ruti umuhungu wabo n'ubutunzi bwabo bari batunze. Yesu ashimwe cyane. Urumva Abrahamu agenda nk'uko Uwiteka yamutegetse. Ntabwo Abrahamu yigeze anyuranya n'uko Uwiteka yamutegetse. Kenshi na kenshi rero hari igihe twebwe tunyuranya n'uko Uwiteka yadutegetse. Imana iramusezera, imuha kondisiyo, iramubwira iti va mu muryango wanyu, va mu gihugu cyanyu, siga umuryango wanyu, siga inzu yaso, uze ujye mu gihugu nzakwereka. Biravuga ngo Abrahamu agenda nk'uko nyine Uwiteka yamutegetse, ajya mu gihugu cy'i Kanani, atangira urugendo rwo kwizera. Aho yajyaga ntiyari ahazi, ariko kuko Imana yari yamaze kuvugana nawe yagombaga kubahiriza ibyo Imana yamubwiye. Ntabwo rero umugisha cyangwa ibyo Imana yagusezeranije biba utabanje kubahiriza amabwiriza yaguhaye. Icya mbere kugira ngo Imana isohoze
ibyo yagusezeranije nuko ubanza kubahiriza amabwiriza. Ibwiriza amabwiriza Abrahamu yahawe nuguva mu gihugu cyabo, neji nukuva mu muryango wabo, nukuva mu muryango mu nzu ya se akagenda. Icyo ni kimana yamushakaga. Ibindi bikurikiyeho ni amasezerano. Ese byatwaye igihe kingana iki? Bibiliya isomye Bibiliya usanga isezerano kugira ngo risohore rya Abrahamu ryasohoye Abrahamu agejeje imyaka ijana. Yari afite imyaka ijana niho yabonye umwana, niho isezerano ry'umwana ryasohoye, kandi ari we Imana yari igambiriye kumuheramwo umugisha. Reka dusome mu gice cya 21 itangiriro umurongo wa mbere. Igice cya 21 itangiriro umurongo wa mbere haravuga ngo Uwiteka agenderera Sara nk'uko yavuze. Uwiteka agirira Sara ibyo yasezeranyije. Sara saminda ya Abrahamu ashaje, abyara umuhungu igihe Imana yamubwiriye kigeze. Abrahamu yita umuhungu yabyaye Isaka, uwo yari yabyaranye na Sara. Yesu ashimwe cyane. Imana yashohoje isezerano ry'umwana bagejeje Abrahamu yari afite imyaka ijana. Yesu ashimwe cyane. Iyo dukomeza kureba Abrahamu yagendanye n'Imana, Abrahamu yubashye Imana, suko iri sezerano ryapfuye gusohora gusa, ahubwo hari kenshi Imana yagendaga imwibutsa amasezerano, ariko we agatekereza ko agiye gusohora ako kanya, ariko bigatwara igihe kirekire. Nko mu gice cya 11 ndetse umurongo wa mbere na 15 umurongo wa mbere, hanyuma na 17 umurongo wa mbere tugiye kwasoma. Hanyuma y'ibyo ijambo riza kuri Abrahamu mu iyerekwa riti, Abrahamu witinya, nige ngabo igukingira, uzagororerwa ingororano ikomeye cyane. Abrahamu aramusubiza ati, mwami Uwiteka, uzangororera iki ko ngenda ndi incike, kandi uzazungura urugo rwanjye ari Eliyazeri umunyadamasiko? Ati, dore nta rubyaro wampaye, kandi wavukiye mu rugo rwanjye azaragwa ibyanjye. Maze ijambo ry'Uwiteka riza kuri we riti, wo siwe uzaragwa ibyawe, ahubwo uzakomoka ku rukigi rwawe, niwe uzabiragwa. Aramusohokana aramubwira ati, rarama urebe ijuru, ubare inyenyeri niba wabasha kuzibara. Ati, urubyaro rwawe niko ruzangana. Nuko yizera Uwiteka rimuhwaniriza no gukiranuka. Iki gihe Abrahamu biragaragara yuko yari yageze ahantu ho kumva yuko iby'Imana yamubwiye ni nkaho yari ageze mu gihe cyo gucika intege. Ndagira ngo nkubwire mwene data, wigera mu gihe cyo gucika intege, wicika intege, ndagira ngo usubizemo imbaraga
muri iki gihe turimo. Hari iki Imana yakuvuzeho kandi urakizi, nta kintu kizakibuza kusohora ku buzima bwawe. Kuko iby'Imana yakuvuzeho byose ntabwo uzapfa utabibonye. Mugaragu w'Imana umwe Bonke yaravuze ngo sinzapfa ntararangiza iby'Imana yashyiriyeho gukora. Ndagira ngo nkubwire kutazapfa iby'Imana yakuremeye gukora bidasohoye ku buzima bwawe. Ndagira ngo nkubwire yuko nubwo waba uriho ca mu bintu byinshi, nubwo waba urwaye, nubwo waba ufite ibibazo, nubwo waba barakubwiye ngo iyi ndwara urwaye ntabwo izakira, ariko ndagira ngo nkubwire yuko Imana ikurema yari ifite umugambi n'ubuzima bwawe. Kandi hari amasezerano, hari iby'Imana yavuze bigomba gusohora ku buzima bwawe. Ndagira ngo nkusubize mu imbaraga uyu munsi. Ndagira ngo nkubwire yuko wibuke iby'Imana yavuganye nawe kandi ukomeze kubyizera. Ubwo yabivuze no kubikora izabikora, kuko Imana si umuntu ngo ibeshye, si umuntu ngo yivuguruze ibyo yavuze, si umuntu ngo ihindure ibyo yaba yaravuze ku buzima bwawe. Ibyo yavuze ku buzima bwawe byose igomba kubisohoza. Rero nta mpamvu yo gucika intege. Ukwiriye kurindira Imana, ukwiriye kurindira Imana, ukwiriye kwiringira Imana, ukwiriye kwizera Imana. Abrahamu icyatumye amasezerano asohora kuri we, uko Imana yagendaga ivugana nawe niko yasubiraga mu imbaraga. Ndagira ngo uyu munsi iri jambo uriho wumva, iri jambo uriho ukurikirana rigusubize mu imbaraga. Impamvu uyu munsi ndiho mvugana nawe, ndabizi neza yuko hari abantu muri mwebwe bamaze gucika intege, bumva n'iby'agakiza ntacyo bimaze. Ariko ndagira ngo nkubwire icy'Imana yakuvuzeho cyose kigomba gusohora ku buzima bwawe. Imana yashoje amasezerano ya Abrahamu, Imana yashoje ibyo yavuganye na Abrahamu. Uyu munsi Imana igiye gusohoza amasezerano nawe, amasezerano yawe agiye gusohora. Birashoboka uyu munsi uriho uca gucika intege, niwo munsi Imana igiye gusohoza amasezerano yawe. Isezerano rero naho ryatinda ntabwo rizahera. Imana ivuganye nawe irabisohoza. Imana ivugana na Abrahamu nk'uko dusomye hano muri iki gice cya 15. Hanyuma y'ibyo ijambo ry'Uwiteka riza kuri Abrahamu mu iyerekwa riti, Abrahamu witinya, nige ngabo igukingira, uzagororerwa ingororano ikomeye. Ndagira ngo nkubwire mwene data, witinya. Uyu munsi ntabwo Imana iri kuvugana na Abrahamu, ahubwo Imana iravugana nawe. Witinya, witinya ku biri imbere yawe, witinya ku majwi uriho wumva ariho agutinyisha. Kuko ndabizi neza hariho bamwe muryama ukarota inzozi ziteye ubwoba. Witinya. Uyu munsi nkuzaniye inkuru nziza nkubwira ngo witinya. Imana iravugana nawe ngo witinya, kuko ni Imana niyo ngabo igukingira. Nta kindi gishobora kugukingira imyambi y'umubisha, nta kindi gishobora kukurinda mu gihe nk'iki ngiki, nta kindi gishobora kugufasha kugira ngo ubashe guhagarara neza. Ni Imana iravuze ngo witinya, niyo ngabo igukingira. Witinya, niyo ngabo igukingira, kandi ugiye kugororerwa ingororano ikomeye. Iryo ni ijambo ryiza ry'Imana rigufasha, rikubaka, rigusubiza mu imbaraga. Witinya, witinya, ni Imana yacu niyo ngabo igukingira. Reka dusome ku murongo nanone wa 17. Imana yongera kuvugana nanone na Abrahamu. Icyo gihe cyose Abrahamu yararindiriye isezerano ryari rihari,
Habwo isezerano rero rishobora kukubuza guhura n'ibigeragezo. Habwo isezerano rishobora kukubuza guhura kurwara. Habwo isezerano rishobora kukubuza guhura n'ibibazo. Ariko isezerano igihe kiragera rigasohora na bya bindi bikavaho. Reka dusome umurongo wa 17 igice cya 17 umurongo wa mbere. Naho aravuze ngo Abrahamu amaze imyaka 99 avutse. Uwiteka aramubonekera aramubwira ati nige Imana ishobora byose. Ndagira ngo nkubwire mwene data. Imana dusenga ni Imana ishobora byose. Nta kinanira. Nubwo wibwira yuko hari binanira, hari igishobora gukora n'ibindi dashobora gukora. Ariko ndagira ngo nkubwire imyaka amaze yose nkorera Imana. Imyaka amaze yose niringira Imana nasanze Imana ari Imana ishobora byose. Ntabwo ifite indwara ikiza, izindi ntizikize, ntabwo ifite ibibazo ikemura bimwe, ibindi ntibikemure. Imana ni Imana ishobora byose. Iri jambo ndiho nkubwira, ndagira ngo nkubwire yuko ndashaka kugira ngo wo gutinya, wo kumva wihebye, wo kumva ucitse intege bitewe n'ibihurimwo, ahubwo ukomeze kwiringira Imana kugeza aho isezerano, kugeza igihe iby'Imana yagusezeranije bizasohorera. Kandi ndagira ngo nkubwire biri hafi gusohora, kuko Imana yacu ni Imana isohoza amasezerano. Uyu munsi niba waracitse intege, uyu munsi niba warasubiye inyuma, uyu munsi niba wumva ibyiringiro byawe biheze, ndagira ngo nkusabe unyemerere uyu munsi wongere ugarukira Imana. Imana niyo ngabo igukingira. Imana niyo isubiza ibibazo byawe byose. Imana niyo yo kukurwanirira. Imana niyo yo kukwigaragariza. Uyu munsi iri jambo uriho wumva n'uryizera, ubuzima bwawe burahinduka. Uyu munsi ijambo uriho wumva n'uryizera, ibyari imbere yawe nk'ibisika bigiye kuvaho. Uyu munsi iri jambo maze kumva n'uryizera, ukongera ukagarura ibyiringiro imbere y'Imana, uri buze kubona ibintu byose bivaho. Ndagira ngo nkusabe rero muri aka kanya, ubwo tugiye gusengana nawe muri iyi minsi, muri ibi bihe turimo, ndagira ngo nkusabe wicike intege, wikuka umutima, wikumva yuko Imana yakuretse, wikumva yuko Imana iri kure yawe. Imana ntabwo ireka abantu bayo. Abantu bashobora kureka Imana, ariko Imana ntabwo igireka abantu bayo. Imana ihora idushaka, Imana ihora iturangaje imbere. Ntabwo ari twe twayikunze, ahubwo niyo yadukunze. Ntabwo ari twe tuyishaka, ahubwo niyo idushaka. Ni Imana y'amasezerano, ikomeza amasezerano yayo na Abrahamu kugeza aho ishohoreje ya masezerano. Imana irinda isezerano, Imana yubaha isezerano. Ntabwo Imana igihinduka kuko atari umuntu. Reka dusenge. Ndagira ngo nkusabe muri aka kanya, muri uyu mugoroba, wongere uzamure ibyiringiro byawe. Ndagira ngo nkusabe igihe uri gukurikirana iri jambo, ndagira ngo nkusabe wongere ugarure ibyiringiro imbere y'Imana, wicike intege. Ntabwo nzi ibiguca intege, ariko wowe urabizi, birahari byinshi. Iki gihe rero ntabwo ari igihe cyo gucika intege, ukwiriye kongera kwiringira Imana ikagusubizamo imbaraga. Iki ni igihe cyo kongera kugarukira Imana, iki ni igihe cyo kongera gushaka Imana, iki ni igihe cyo kongera kwiyubaka mu Mana. Igihe isi idafite igisubizo cy'ibibazo biriho bikorekera mu isi, iki ni cyo gihe wowe usabwa kugira ngo wongere wiyubake ku Mana. Reka dusenge Imana kuri uyu munsi. Ndizera yuko Imana igiye gukora ikidasanzwe ku buzima bwawe. Ndizera yuko niba unarwaye, Imana igiye kugukiza. Birashoboka ko iyo ndwara urwaye niyo yakwihebesheje. Birashoboka kuba ibyo bibazo ufite by'imyenda nibyo byakwihebesheje. Birashoboka kuba ibibazo ufite by'akazi nibyo byakwihebesheje. Birashoboka kuba ibibazo ufite uriho wibaza muri ibi bihe bizagenda bite,
kumaze igihe kirekire ntakora ariko ibyo byose ntacyo uri hucamo na kimwe Imana itakizi. Ndagira ngo nkubwire yuko Imana izi byawe byose kandi ifite gahunda y'ubuzima bwawe. Ndagira ngo nkubwire yuko Imana igufitiye gahunda, ifite gahunda ndende n'ubuzima bwawe. Ndeka uzamure umutima wawe dusengane. Ndagira ngo usubire mwa ya magambo ngiye kuvuga. Niba warakijijwe, waracitse intege, uri mu buzima bugoye, uri mu buzima buruhije, iri sengesho tugiye gusengana rirabuze gufasha ubuzima bwawe. Kandi ku magambo tumaze kuvugaho, ndagusaba kugira ngo uyahe agaciro. Ijambo ry'Imana rigira agaciro ku buzima bw'umuntu mu gihe aryemeye, mu gihe aryubaha, mu gihe arishikamijeho umutima we, ribasha guhindura ubuzima bwe. Rero iri sengesho tugiye gusengana jye nawe riragufasha, rirakubaka, rirakuzamura, riragukura ahantu, rigushyira ahandi hantu. Reka dusenge Imana kugira ngo igufashe. Mana nziza, Mana yera, Mana ikomeye, Mana y'ubuntu n'imbabazi, ndabizi neza yuko uyu muvandimwe wakomeje gukurikirana iyi nyigisho, yumvise aya magambo. Ndizera yuko ijambo ryawe ari rizima kandi rifite imbaraga. Ndizera yuko ijambo ryawe rikiza. Ndizera yuko ijambo ryawe ribohora. Ndizera yuko ijambo ryawe ritanga ubugingo. Ndizera yuko ijambo ryawe rizana amahoro ahatari amahoro. Ndizera yuko ijambo ryawe ryubaka. Ndizera yuko ijambo ryawe rihumuriza, igarura ibyiringiro mu babuze ibyiringiro. Muri aka kanya rero muzamuye imbere yawe mwene Data, ndagusaba kugira ngo umufashe mu bibazo afite ibyo ari byo byose. Ndazi neza Kristo kuri igisubizo. Ndasaba imbaraga zawe kugira ngo zimanukire hejuru ye, umugenderere uvugane nawe. Sinzi ikibazo afite, ariko urakizi kurusha jye uko nakimenya, kandi nibyo by'agaciro. Ndagusaba rero kugira ngo urwaye umukize. Ufite ibibazo by'ubuzima ubwo ari byo byose, ube igisubizo, wigaragaze ku buzima bwe. Mana umufashe, reka imbaraga zawe zikore ibitangaza, zimanukire hejuru ye. Ndagusaba kugira ngo umugenderere aho ari hose. Ndagusaba Data kugira ngo uvugane nawe. Reka imbaraga zawe zihembura, zongere zihembura ubuzima bwe. Birashoboka kuba yaranasubiye inyuma bitewe n'ibibazo yahuye nabyo, ariko Mana ndagusaba kugira ngo umugirire impuhwe kandi umubabarire muri aya masaha, uhindure ubuzima bwe. Mwami Yesu, wibuke urupfu wapfuye ku musaraba, wapfuye kubw'ibyaha bye. Ndagusaba Data kugira ngo wongere umugarure mu nzira, kandi yongere abe umwana wawe, umwakirane impuhwe n'imbabazi, umukize, umubohore mu izina rya Yesu. Imbaraga zose zari zimuboshye z'abadayimoni ndazivunagura, ndazisenyagura mu izina rya Yesu. Imyuka yari itwikiriye ikirere cye asubirizwamo mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, ndayisenye muri aka kanya. Mana bana nawe umugirire neza. Reka uyu munsi Mana yakire ikintu kidasanzwe mu buzima bwe. Reka imbaraga zari ziboshye ubugingo bwe ziburekure. Icyamubuzaga cyose kugira umunezero n'amahoro, reka kiveho, kandi imbaraga za Kristo zikomeze kuganza muri we. Mwami Yesu ndagushimye, kandi ndavuze ngo urakoze. Nizeye kugiye gukomeza kugaragara ku buzima bwawe, kandi nizeye kugiye gukomeza kumurwanirira, nawe agiye kukubona. Ibibazo afite byose ubikemure Mwami, kandi wigaragaze ku buzima bwe, umugenderere. Reka yakira amahoro, amahoro yaburiye muri isi, amahoro abonekera muri Kristo, reka akomeze kuganza muri we. Data ndagushimye, ndaguhimbaje, ugaruye ikuzo ndetse n'icyubahiro, ni mu izina rya Yesu Kristo mukiza wacu. Amen.
Yesu ashimwe. Bene data mwari munkurikiranye mwumva iri jambo, ndagira ngo mbifurize umunsi mwiza w'umugisha, kandi wo wankurikiranaga utaranakizwa ukaba uyu munsi ufashe n'umwanzuro wo gukizwa, ndagusaba kugira ngo ushake itorero usengeramo ahantu bashobora kugufasha ku buzima bwawe bwo mu mwuka, babasha kukubaka mu ijambo ry'Imana, babasha kugufasha mu buzima bwo gukura mu mwuka. Hanyuma hari abandi mwari mwarakijwe mwarasubiye inyuma, gerageza kugarukira Imana no kwegera Imana. Dore ibihe turimo ni ibihe bidasanzwe, ni ibihe abantu bakeneye kugendera mu Mana no kwizera Imana. Ni ibihe by'ubuhanuzi biriho bigenda busohora, nko gukurwa umutima n'indwara ziho zumvikana z'ibyorezo ziriho zitera mu isi. Ijambo ry'Imana nk'uko twaryumvise mu cyumweru cyashize, igihe navugaga ku cyago kunyuraho kuducaho, navuze yuko ari isezerano ry'Imana yuko icyo cyago kitazatugeraho. Kiracaho, turakibona, niyo mpamvu abantu bamwe barwara, ariko ntabwo bazarwara ngo bageze ku rupfu. Ariko turi mu gihe nanone turiho dusatira kusohoka muri ibyo bibazo. Reka Imana y'ibyiringiro, reka Imana y'amahoro ikomeze kubana namwe kandi bafashe. Igihe cyose uzakenera wenda kuvugana natwe kuri telefone, hari ibyo ukeneye bindi by'ubufasha bitandukanye, telefone zacu ni 0 7 8 2 1 2 7 1. 0 7 8 8 2 1 2 7 1. Imana ibaho umugisha, kandi mwakoze cyane kudukurikirana. Terero ry'Imana mukomeze kwihangana cyane cyane muri ibihe turimo. Imana nta na kimwe itazi, kandi izabarinda, izanabakomeza muri urugendo turimo. Imana ibaho umugisha kandi ikomeze kubana namwe. Amen.